cyawe kandi muri ubwo bubasha n'ubwo butware waduhaye duhagaze duhagaritsa iriya migambi yose y'umwanzi iriya irimbura irivusha amaraso y'inzirakarengane mu izina risumba ayandi mazina yose ariryo zina rya Yesu w'i Nazareti. Uyu mwanya amakuru ahinduke, abari mukiriye baje mu birori, abari bafite ubwoba baje mwihumure, imisozi yasenyutse yahunzwemo yongere isubirwemo kandi yubakwe. Turahanuye mu butware bw'amaraso ya Yesu ibyishimo n'amahoro n'iterambere n'ububyutse n'amatorero yubatswe muri kiriya gihugu yongere yubakwe mu izina risumba amazina yose. Igitangaza by'Imana, imbaraga z'Imana, ubwiza bw'Imana bwongere bugaruke kuri iriya misozi. Izuba ryo gukiranuka ryongere rikine kuri iriya misozi. Ibyapfuye bizuke mu izina rya Yesu. Turatangaza amahoro, turatangaza ubutsinzi, turatangaza icyubahiro, turatangaza kunesha kw'amaraso ya Yesu. Tangaza amahoro, amahoro ahindura, imbaraga zihindura kuri iriya misozi mu izina rya Yesu. Twizeye kuko ibintu bihindutse, kuko bihindutse mu mwuka mu izina rya Yesu. Zamura ikiganza kimwe ciwe. God bless you.